gusa gutyo ntabwo uzi ko ndi manager wa director wa company. Wow! Muri company limited mbona akazi. Mbega ibintu byiza. Reka ngende njye mu kazi. gusa gutyo ntabwo uzi ko ndi manager wa director wa company. Nta soni mu bakozi ndi kwirukana ntabwo uzi ko ndi manager wa director wa company. Nta soni ntabwo uzagiciro nta soni wowe ufite n'agasuzuguro wowe ahubwo mbwira aho bosi usuzugura gutyo ufite agasuzuguro niwe muntu ndi bubanze kwirukana. Nta soni ukansuzugura bene ako kagenda ubu wowe uri ku mwanya wa mbere ngiye kwirukana ubifate nk'akazi wagahombye. Ubu umugore n'umwana wawe bagiye kujya babwirirwa bitwe neza ubundi uranze umva ndeba wowe ukuntu ndeye wowe ubifate nk'akazi wagahombye.
kuko uri ku mwanya wa mbere w'abakozi ngiye kwirukana hano. Ubu ninjye manager director. Tugendere. Karibu muri Isanga. Nawe umukozi wa hano? Ngiye umukozi wa hano. Boss Robert ari. Boss Robert ari ko boss wacu hano. Umwihariko ko tugira hano. Niwe muntu wa mbere tutaza kugira hano mu kazi. Kandi ikindi ngomba kumenya. Ntiwamenya ngo ni boss, ntiwamenya ngo ni umukozi. Kuko afite kampani nyinshi zitandukanye mu gihugu, akorera hano abagiye atandukanye. Urumva ko dufite boss mwiza ariko. Hano ndabona ari heza. Hano rwose urabona ko kora bitse dusagurira amasoko n'amahanga hose amuntu atuze. Umugabo boss n'umugabo ushaka boss niwe ushaka ni umukozi nta kibazo. Cyane bimwe boss wanjye rero boss wawe ni boss wanjye umuzane kino gicucu igicucu ariko ushobora umusa boss unkunze kunyaka please boss wanjye ni igicucu ubwo gisike ko turi kumwe mu kanya igiti kigicucu kunaka nako uje gushaka akazi cyangwa bo uyu ni boss mpemba uzagukoresha ni uzaguhemba uyu niwe boss mukorera imyaka iyo 5 kandi ibyo Mr. Robert uyu niwe boss wawe mpemba uje gukoresha uhanywa mu kigoryi ibiki uje Mr. Robert ya igere mu kazi murakoze boss rero ikintu ariko imyitwarire yawe yigaragaje akazi kataratangira ntukaburanye igitabo utaragisoma wasuzugura ikindeba nakundi ariko mu bakozi twakoresha hano ntabwo urimo abakozi hano dukeneye ni abakozi bakunda gukora ariko bafite n'umutima. Anita ni ukuri nkubwije ukuri ntabwo twaguha akazi, ntabwo mu bantu twaha akazi ntabwo urimo, ntabwo twaguha akazi. ahubwo oya fata igikapu cyawe, fata igikapu cyawe ugende, fata ibintu byawe ugende, ntabwo mu bantu twaha akazi hano rero. Njyewe wizize pe.